yacu si impumyi irareba, Imana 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 yacu si impumyi irareba. Imana yacu si impumyi irareba. Rero ndi kubona abakirisitu bukeya bataraza. Baraza, kandi yaduciye. Imana ndo turajya. Turajya nako gashwi ntabwo ariko. Turajya. Turajya. Kandi ni ukuri. Kandi none reba. Turi note. Reba. Ndamwirukana. Umuntu utaratura inoti ndamwirukana. Ntuzi uri pasiteri, ni pasiteri. Ariko nanjye ndi mwarimu. Uri mwarimu, tugira Kumvikane niwe warishinze ariko. Mana yacu si impumyi irareba, Imana yacu si impumyi irareba. Ikicucu. Kino kiri gucucu, ikine buhoro, ikine buhoro, yisubira. Ajya muzi by'amabibiri ajya aha ngo ni uwishe Yesu. Aha tugeze. Ni uwishe Yesu. Uyu bamwitaga Mariko, Mariko. Muri ko niwe wishe. Uyu niwe wabambye Yesu uyu. Yesu amuha nyina ndari. Uyu niwe wabambye Yesu. Ndari. Ni wowe ariko nawubwiye ariko ntigira. Ndari reka utegereze. Yatabaye na Hana yarabuze urubyaro, nyuma byara Samweli na nyuma ya Zerera. Yacu si impumyi irareba, Imana yacu si impumyi irareba. Bakozi b'Imana, mwicare, mwicare, mwicare. Ubu ngubu Babwire. Ni karibu. Babwire. Munzu y'Imana. Babwire sha. Twifuje gusenga kuri uyu munsi. Babwire amahoro y'Imana, mwicare, mwicare, bababwire. Uru ni urusengero rwa Gashwi, ndababwiriza ndakajya Gashwi. Arababwiriza. Nimubone nambaye ubuzane ngo mugire ngo ndi umusazi. Twabyara. Iri dini rero twifuje kubatumira uyu munsi ngo tubagezeho icyo Imana yatubwiye. Abakozi. Yakitubwiye. Amen. Tubona ko igituro. Ariko iby'ituro uretse turaba tubirimo mu kanya, turaba tubirimo mu kanya. Wagenda ujye gusenga. Nagiye gusenga nsiga umugabo wanjye ra. Reka nginga. Wari wanziza gusenga. Wahoraga imbere yawe. Amen. Nuzuye amahoro. Haleluya. Umunsi wa Haleluya. Waje ra. Naje. Waje. Baracaca, baracaca, icara, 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 baracaca we. Namwimukiye. Karibu mu nzu y'Imana. Uyu ni umudamu wanjye. Karibu n'umudamu wawe. Baracaca. Yesu Namwe aduhire. mugeze hano ibintu turimo rero. Yesu aduhire. Yesu aduhire. Twari turi kuba karibu mu nzu y'Imana. Uwiteka duhire. Komera. Uwiteka mwese abahire. Haleluya. Amen. Mwese abamugisha. Haleluya. Amen. Amen. Uyu munsi ni umunsi w'umugisha. Tukujana. Umunezero. Imana yifuje kubatumira muri inzu yacu. Amen. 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 Baraca, ndababwiriza ndakajya Gashwi. Uyu niyo pasiteri. Rero amazina yanjye. Ndababwiriza ndakajya Gashwi. Amen. Muco wareba imbere. Urusengero njye ndi mwarimu. Amazina yanjye Ntibizacamo. nuko bizacamo. Bizacamo. Nawe reka tumureke Baracaca. ariko wahaguruka bibwire. Baracaca rero baranzi iteraniro. Amena, amena, amena. Amen. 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 Amena. Rero ubu ni jye Pasita Gashwi. Noherejwe n'Imana kugira mbabwirize. Baraca ndababwiriza, ndababwiriza. Amena, amena, ndababwiriza. Bwira mugabo wawe ngo ndababwiriza mwese kandi mwese murafashwa. Rero tugiye gusoma nyine ubundi ndabasomere. Basomere ndababwira. Mubanze muhaguruke tubahe karibu imbere y'Imana. Ariko amatubambe. Tugiye kuririmba indirimbo yanditse zo gushima Imana. Umuzizi indirimbo y'110 twagiye, kuko umugambi w'Imana si uw'ejo, umugambi w'Imana si uw'ejo. Musubiremo: umugambi w'Imana si uw'ejo, umugambi w'Imana, umugambi w'Imana si uw'ejo, si uw'ejo, si uw'ejo, si uw'ejo. Subiramo ati: si uw'ejo, si uw'ejo, si uw'ejo. Haleluya! Iyo ndirimbo y'110, indirimbo nziza, Imana Ubwo yishimye. Iyo ndirimbo arayiteye, nibuka hepfo iriya. Adafite formule. Hadafite iki? Formule. Baracaca, warahabaye hadafite iki? Formule. Mwarimu, warahabaye hadafite iki? Formule. Madamu, baracaca, warahabaye hatagira iki? Formule. Amen. Amena. Twakomeje. Pakumavuta. Mwaruca akabogi tugakomeza mwabwira ijambo ry'Imana ryanditswe muri Mariko, wa mugabo wabambye Yesu. Ariko avuze nde? Mariko. Avuze nde? Mariko. Amen. Imana yambwiye ngo mbabwire ati ba bagabo bari kwambara amajipo n'abakobwa bari kwambara amapantaro, iraje basubire byanyigiye kubifanyafanyura ngo ibifanyafanyike. Haleluya. Avuze iki? Imana igiye kubifanyafanyura. Avuze? Imana igiye kubifanyafanya. Inabigira ute? Nabifanyafanyike. Ibifanyafanyura. Amen. Amen. Haleluya! Amena. Bwana Yesu asifiwe. Amena. Amena tu, amena tu. Amena. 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 Ha. Amen, amen. Rero ndaguciye mu ijambo wakuca. Wakagera hirya ngatambuka. Ah, nshaka kabura. Yewe. Gera hirya ntambuka. Bahita basa gashwa, ndababwiriza ndakajya gashwa. Amena. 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 Ewe, rimwe nari ndi kumanuka bageze hepfo hahandi ho bitaga ku Kasimiyo. Iyo bageze bavuye n'umudamu ari kugenda wagira ngo afite amajandere, afite ibibuno wagira n'ibigurano, genda kupita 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 kupita. Umva, mbure gace mu twatsi wanje mukuru. Ati uyu muntu ndamugwa. Sasa sinzi ukuntu byagenze. Amena. Amena. Abaranjite rwose, amena. Amena. Abaranjite. Amena. Ndavuga uterwa nubwo ugiye nzana kubona, amena. Amena. Imana ibi bimfashijemo, turahura ariko duhura ari kuri moto, amena. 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 Mukozi w'Imana, babwirize kandi na wa wundi urahanura umubwire hanure dukomeze. Hari icyo Imana imbwiye rero. Imana irambwiye ati mwese mwazanye inoti. Amena. Amena. Vuga ngo inoti. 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 Nta giceri mu nzu y'Imana. Amen. Amena. Amena. Ahangaha muri Mariko rero, Mariko wa wundi wambye Yesu, Mariko ni wa mugabo wagiye ajya kwa nde? Kwa wa mugabo wabagaho kera hajya yitwa ngo iki, pasiteri? Vuga ngo wa mugabo. Wa mugabo. Uwo yitwa ngo iki, pasiteri? Natubwire. Wahambye Yesu, wamubambye, wamuhaye kugira ngo wahambye ku mwanya nawe yitwa ndera. Amena. Amena. Lazaro. Lazaro agira ute? Aramubamba, amena. Vuguta amena! Amena. Vuguta amena! Nuko turi gusoma, Lazaro amaze kumubamba ibintu bigenda ute? Baratura. Babanje guhanura ariko. Oya, bagize ute? Baratuye. Baratuye. Abari aho bose ntabwo batuye ibiceri, kuko bigira ibite bisakuriza Imana. Bagize ute? Ariko bagize ute? Baratuye. Baratuye, baracaca, baratuye. Baracyuzuza. Baracuye, bagize ute? Baratuye. Bo bagize ute? Baratuye. Baratura. Baratura. Mugomba kureba mu kibo cy'Imana. Iki ni iki? Ni ikibo cy'Imana. Iki ni ikibo cy'Imana, kijagamo inoti gusa. Ibiceri bisakuriza iki? Imana. Amen. Imana. Imana. Umwanya wo gutura rero, tukaba turi kubaririmbira akaririmbo ko guhimbaza Imana kanditse mu zo kugira ute? Zo guhimbaza. Mu zo guhimbaza. Amen. Twagiye, pasiteri, kabaririmbire, tunakomeza gutura kandi mbatangirire. Imana turimo gutura. Tugeze muri ka kanya keza gutura rero, kugira bitazana akavuyo, buri wese Azajya aza umwumwe. Azajya haraza umwumwe, kandi noneho kirazira kureba mugenzi wawe. Mugenzi wawe ngo atuye aya, ngo nawe ngo uragira ute? Uratura aya. Umutima upfa kudatura igiceri. Amena. Amena. Ababwiriza nakajyaga. Amena. Amena. Baririmbira akaririmbo ko guhimbaza Imana. Ubwo tugiye guhimbaza. Amena. Amena. Akarere ko guhimbaza. Azaza ndazatinda. Azaza ndazatinda, ubwo yasezeranyije azaza. Mwe mfunga, utuye igiceri, nakubonye. Atuye igiceri. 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 Mu nzu y'Imana. Igiceri mu nzu y'Imana. Ikeneye amafaranga. Igiceri. Ikeneye umutima utuje. Mama ikeneye umutima utuje, nayo ikeneye amafaranga. Yateje urusaku mu ijuru. Ariko aratura n'aya mabuno. Azaza ndazatinda. Azaza ntazatinda, ubwo yabisezeranye natwe. Azaza ntazatinda. Azaza ntazatinda, azaza ntazatinda, ubwo yabisezeranye natwe. Azaza ntazatinda. Mufumu baracaca akirya. N'amafaranga gituro se. Ibiri mu bijanye, ubijanye. Ndabibwa mu ntoki. No, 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 no.